ndi Colonel Stella Uwineza nkabamba mba mu ngabo z'igihugu mu mutwe w'ingabo zirwanira mu kirere abana b'abakobwa bari hano nabo nababwira ko hari uburyo bwinshi bwo gukunda no gukorera igihugu igisirikare ni bumwe muri bwo navuga ko bisaba imbaraga kandi mora zifite nukongeraho gusa ubushake dufite abasirikare b'abagore baba injeneri muri fields zitandukanye dufite abapilot dufite abaganga dufite abateknisien dufite abakoresha ibikoresho bitandukanye bya gisirikare ninjiye mu gisirikare noherezwa kwiga mu ishuri rikuru rya gisirikare hanze aho narangije ndi electrical engineer nyuma gato mba na ofisiye Kabyinzozi zawe ubumwe muri miliyoni 75 z'abantu basura ubufaransa buri mwaka bakaryoherwa n'ibyiza nyaburanga mu mijyi yawe iteye amabengeza irimo iyegereye inyanja niteretse mu misozi miremire iryoheye ijisho aya mahirwe agenewe abanyarwanda ntagucike nawe uryoherwe n'iki gihugu gifatwa nk'umurwa mukuru w'ibigezweho ku isi yose ubukira bo France irimo gufasha abageni bifuza gukorera ukwezi kwa buki mu bufaransa bakahubakira amateka zaho riteka mu mitima yabo ikaze kandi kubashaka kujya mu rugendo rutagatifu bagasura ingoro ya Notre Dame de Lourdes n'indi mijyi ya Bikira Mariya uza kwizihiza isabukuru y'ubukwe bwabo kimwe n'abandi bashaka kongera ibirungo mu rukundo rwabo bose bafashwa bakanoroherezwa n'izi nzobere za Ngabo France zibakorera byose kugeza mubonye visa ukeneye ibindi bisobanuro wakurikira Ngabo France ku mbuga nkoranyambaga zabo cyangwa ukabandikira kuri address ubona kuri ekara yawe Ngabo France ton plus beau cadeau nyakubahwa first lady all protocols observed ndi Colonel Stella Uwineza nkabamba mba mu ngabo z'igihugu mu mutwe w'ingabo zirwanira mu kirere nanjye ndabanyuriramo muri makeya urugendo rwanjye kugeza uyu munsi nyirangiza amashuri yisumbuye nitegura gukomeza kaminuza twari mu ngando aho bari barimo batuganiriza kuri gahunda zitandukanye za leta ku bibazo by'igihugu ndetse n'uruhare rw'urubyiruko mu kubaka igihugu twaganiriye n'abayobozi batandukanye bo mu nzego za leta ndetse n'iz'igisirikare njyewe nabaye inspired nkunda cyane ibiganiro twagejejweho n'abasirikare hari harimo abagabo harimo abagore cyane ko twanakoraga izo ngando twambaye uniformu numva ko uwo mwenda ntawukuramo uko niko byagenze ingando zagiye kurangira nafashe icyemezo cyo kujya mu gisirikare ninjiye mu gisirikare noherezwa kwiga mu ishuri rikuru rya gisirikare hanze aho narangije ndi electrical engineer nyuma gato mba na ofisiye nakoze akazi gatandukanye ka gisirikare mu nshingano zitandukanye harimo n'ubutumwa bw'amahoro hirya no hino muri Afurika ari nako nkomeza amasomo n'amahugurwa ya gisirikare yisumbuyeho nyakubahwa first lady uyu munsi twizihiza umunsi mpuzamahanga w'umugore umugore mu iterambere mu myaka 30 nanjye ndi colonel w'umugore ufite inshingano z'akazi ndetse n'iz'umuryango ndubatse umugabo wanjye ntabwo ari umusirikare
nkaba mfite n'abana n'inshingano zitoroshye zisaba zose kunozwa nkabona ko ikidufasha hamwe n'abarumuna banjye bari hariya kuzinoza n'ukumva ko bishoboka n'ubushake n'ishyaka ariko kandi ni n'ubuyobozi buduha amahirwe hagendewe ku byo dushoboye ku bushobozi nabwira ababyeyi gukomera ku nshingano zabo zo gushyigikira abana babo bakabaremamo icyizere mu byo bifuza kugeraho bakareka kubaca intege bavuga ko hari ibyo batageraho badashoboye cyangwa se bataba byo kubera ko gusa ari abakobwa abana b'abakobwa bari hano nabo nababwira ko hari uburyo bwinshi bwo gukunda no gukorera igihugu igisirikare ni bumwe muri bwo navuga ko bisaba imbaraga kandi mora zifite n'ukongeraho gusa ubushake dufite abasirikare b'abagore baba injeneri muri fields zitandukanye dufite abapilot dufite abaganga dufite abateknisiye dufite abakoresha ibikoresho bitandukanye bya gisirikare abana b'abakobwa rero navuga ngo mwitinyuke murashoboye kandi mukoresha amahirwe mufite kubuyobozi bwiza bubashyigikiye mwubaka ubushobozi nibwo buzabafasha kugera ku byo mwifuza kugeraho murakoze nyakubahwa first lady urwara indwara zishingiye ku muvuduko w'amaraso hypertension wikanga yuko ari ibyandujwe cyangwa ibyanduye cyangwa ukunda kugira ibibazo byo mu nda bidasobanutse urwara amibe cyangwa ugira ububabare mu nda bushingiye ku moko y'inzoka zitandukanye ugira ibibazo by'impyiko diabete cyangwa igifu cyarakurembeje hari abaganga biteguye kugufasha mu kigo cyitwa African Healing Help abangaba bafite inkomoko muri Tanzania bagakorera no mu Rwanda bazwi cyane mu kuvura bakoresheje ibimera inkomoko y'izina Healing Help Africa Healing Help na abahanga muri izi ndwara bafasha abagore bakunda kugira za infection mu myanya yabo yibanga uretse nibi kandi nabajyanama bazobera iby'ubuzima niba hari bitagenda neza mu mubiri wawe bagane muzagirana ikiganiro gishobora guhindura ubuzima bwawe bakorera muri East Africa yose kandi aho waburi hose ku isi bakugezaho umuti mu kanya nkako guhumbya bahamagare kuri 0788 83 26 68 68 Manager, yes sir. Baba barakubwiye iki uwasimbuye zize? Ngo ntimwapfuye se gutanga commande mu macapira dasobanutse. None, boss, nge ntibyambaho hari V&A Truth Masons Company Limited. Company hagacira ibikorwa by'abakiriya. Ntiwumva se? V&A Truth Masons Company Limited. Izi ni zanzobere mumenyereye mu mirimo y'ubwubatsi n'indi yose ifitanye isano. Mu rwego rero rwo kwagura ubufatanye n'abaturarwanda ubu badufitiye serivisi zijyanye n'icapiro zose bifashishije abahanga n'ikoranabuhanga rihambaye ibigo bya leta n'ibyo bikorera rero amahoteli n'amarestora mutegura inama zikomeye ibirori imurika bikorwa n'ibindi byinshi mukeneye kumenyekanisha hakundi gushakisha nimwegere V&A Truth Masons Company Limited mazi bahe kariti kandi mu gihe gito cyane Muri design zira kunengwa baragukorera pula banners flyers bakwandikire ku myenda baguprintingira ibyapa mu bipimo n'ingano wifuza n'ibindi byose bijyanye n'icapiro biguhesha gaciro kandi kubiciro V&A Truth Masons Company Limited kandi baragushyirira ibiranga aho ukorera ku modoka n'ahandi hamamaze ibikorwa byawe V&A Truth Masons Company Limited bakorera ku Ruyenzi mu karere ka Kamonyi muri etaje ya mbere iburyo tubitse i Kigali telefone yo ni 0 7 8 13 17 58 mwana surubuga wa eshatu akadomo TMC akadomo rwa V&A Truth Masons Company Instead
Waba ufite inzozi zo kwihugura mu by'indimi n'ikoranabuhanga mu Bufaransa cyangwa kuminuriza muri Canada? Ubu wazikabya hamwe na Kirabo France kuko babikugiramo kugeza bitunganye. Kirabo France kandi ifasha bifuza gutumiza ibintu bigezweho iburayi, ikaba n'igisubizo kubifuza kurangura ibicuruzwa byuje ubuziranenge n'abatsindiye amasoko bifuza ibikoresho bizatuma bahacana umucyo. Ku bindi bisobanuro wabakurikira ku mbuga nkoranyambaga zabo cyangwa ukabandikira kuri adresi ubona kuri ekara yawe.